yesereka tubahe ikaze kuri Kigali Positive tunabahe nikaze mu bigano byacu bya buri munsi n'ubundi uyu munsi nongiye kugushishikariza gukora subscribe kuri YouTube channel ya Aria kugira ngo tujye tubashe kubona n'ubundi mu bigano byacu bya buri munsi ndi kumwe na Igihozo Ari ni nawe officier ya uyu ngwe ni umururu urumva nyine nzajya mbagezaho ibiganiro bitandukanye umira abantu batandukanye barenze tuganire rero mujye nyine nawe yitwa Chance Hirwa akora kuri Mori Media TV ibiri ho Rupita Services muzansangamo hakaba Modest Sisters mugomba gukora follow subscribe share comment na like ya ibyo bintu biratwubaka hanyuma uyu munsi ari muri kubona dasa neza akwari tano nuko nicaye umupira wa nambaye wanze izina ryanjye inyuma Aisha. Hey. Ari ijye kuvuga ngo rwaye mutwe. Ijye kuvuga ngo rwaye mutwe. Rwaye mutwe. Je suis la tête. Kandi muri primaire akaga yitwigisha ngo je mal à la tête. Je mal à la tête. Madame la tu as change. Et je transpire beaucoup. Oui. OK ni OK je suis malade. Sanya na nyimenya aha nzaza hanga nkira pabwe barenga okay ni gyozo ari ya tugiye uno munsi kwa turi kwibaza tufite topic ebyiri ku nkundo z'abana biga mu internet na biga bataha ahantu bitandukanye ahantu bitandukanye uyu munsi reka wenda duhere muri internet kugira ngo tuze gusoreza n'uri kwa biga bataha cyangwa dushobora no kuza kugenda turi comparing ha it's okay nta kibazo ndi kwibaza Ruri arukundo rwo muri internet abantu kuba biga ahantu hamwe baryama ahantu hamwe barabyukiye n'ubundi bahamara ukwezi amezi abiri barya ibintu bimwe basangira ahantu hamwe bavumira aha ariko aba bantu haba harimo abashefu haba harimo abantu nyene barenze mu kigo wenda tuvuge harimo icyo na basket biri mu bigo haba harimo umustari utsinda cyane hakaza ukuriye abanyeshuri muri rusange doyenne akaza n'ukuriye ibiryo byo muri refe ku bantu barwaye barya babandi nyine baba batarya ibintu bihuye n'iby'abandi bitewe n'uburwayi bafite urukundo rero rurushamikiyeho hakazamo n'abakobwa beza mu kigo ubwo rero urumva abakobwa beza mu kigo baba ari abo bamwe muri abo bantu maze kuvuga ma uriye muri amurenti na hari abantu ba nkabane byanze bikunze ngo ko bafite abakobwa bitwa kari beza mu kigo ako hamwe n'ababana b'abakajuga ba bandi bacishwa ninde umukubise urushe ninde umutambika ninde umufurishije nabo babahari ari na yo nawe mbona kuri tita ngo umuntu ari kuvuga ngo nawe uzi niba zima ngo abakobwa beza babaga basuka muri internet ako nguzi mpamvu baba gafite abantu benshi bari kubavuza mu buryo nyine babavuzaga amahoro akumva ariko buriya muri internet umuntu bita Dwayne byanze bikunze Dwayne ashaka Dwayne rega baba nateraga pasi man abateri pasi urumva nashira ngo mukoba muterera eh ariko cyane ko ni nashira uri tanisha kadashira Sheri arayimesa urumva Dwayne barijya muhaya pasi
akaba ari wito urumva we abafite access wenda yo kwatunzi pasi cyangwa anari wenda abafite namahirwe yo kutarya kawunga arya nka twebwe ku ishuri ryanje twa ibishimbo birimo amavuta twabikaga ihoro gahoro gakagita gashira ku muceri ntanjya kawunga nyine urumva ubungo abarenze noneho uwo numwe umuduwe byanze bikunze agomba kuba atleti cyane cyiza muri internet kiri correct bema ariko nanone hari umujamo ubukina basket wowe rero kandi noneho abashurashura wenda duhashyira amara discipline ngo bitazagera kuri master bakamwego wowe wundi ukina basket usanga afite aba ex nka vene mu kigo bari yakiriye bamwe bagera babo bitwa abashiki be bumva hari abo bahurira wenda muraheje nyine usanga naho twinshi agiye arimo akagenda atendeka abakobwa babimenya akagira abagenda bavamo urumva abakinnyi murabazi nawe ukuntu batendeka niyo baze ari mu kigo ararenze ibyana baryo ari ibyana baryo rero twari tumaze kuvuga babiri duwaye nyine hari n'ukina basket hari undi muntu byanze bikunze ugomba kuba rya DJ none DJ kenshi aba anasohoka kunyangaza n'indirimbo wowe mana we wowe aba warakubwira ndaza kugukinira akaririmbo wenda gukinira akaririmbo kandi wicara uzi kuri kwiyumva hari nk'abatanu bari bagategereje umva we kuko anasohoka kumutuma n'utuntu ugasanga kuzanye nk'akabiswi cyangwa azanye voka ukavuga ni wowe wanjye nta n'undi dusambusa buriya umu DJ akenshi buriya abantu bigana muri internet bazabimenye udufilime mujya mureba ni girlfriend wa DJ batwaza niyo baba yatwaza kandi kandi abatendeka wicara uvuga shani njyewe wayimusabye kucyo ingeri ushyizemo ngo nagenda zibura ukandara wowe ushobora gushimisha uwo munsi nibwo buzima bwo muri interineti noneho ubwo aba bari batatu hari umuntu bita refekitori niba ushinzwe refekitori abantu bararya mu byiciro bararya gute baricara gute aravuga ati wowe tuza niyo wabwirirwa isoke kambanze ngo ya sitori kuri ako kanya nkigerayo na ubwo uwo refekitori yari nasudoye mu kigo noneho nkigera ku ishuri nkabona ari kunyakira cyane noneho nza kubimenya akize ku muceri ako yari mukuru ngene ndi mu wakabiri segonderi ndi umwana cyane niba yari yankunze akajya mpamagara mu ishuri akanganiza ibintu wumva sinzi iwe nari kumbwira kuko yari amaze kunshyira ku muceri nahise nyine nkaza nanga kujya kumwitaho kuko nari nsigaye iby'umuceri ntabwo yari kunkuraho kumva akagutereta yitwaje kuki ibyo yaguhaye kugira ngo abiguze mu mafaranga ye kandi wayushyize ku fesi yawe rero nayo amukatiye nyuma yo kumukatira ntabwo yamukuye kuri ibyo biryo nyine yageze abwira perefe ngo uriya mwana ngo ntabwo arwaye ariko urumva intebe habaga hari ameza nyine y'abantu b'abarejime ntabwo ngende ari kuvamo ngo njye kurya kawunga perefe akageza ngo ariya ngo namanuke nkajye kurya kawunga hakomeza nkirira umuceri kuko nibyo abantu bamenyereye numva nta kintu yakoze cyakora rero nakumburaga kawunga nibwo nayiryaga umuceri nkawutanga numva ni namukuye ariko ku bintu ku mutungo utari uwe nyine uwo ngubwo yabisuduwaye byose yarabikuriye noneho hari undi muntu wa kane ariko ntabwo ndi kwibuka ngo ni wa mujamo w'ubyina neza mu kigo nyine ari umudeza danje bare ubu ngubu noneho batwiga urumva abafite girlfriend mu ishuri rye n'akana gashyashya kaje mu kigo kaba ari ake nawe nyine ubundi usanga bapinganwe na wa mukobwa abanza kumenya ninde ukunzwe cyane cyane mu kigo I just sang in a long go. I couldn't even dance if you couldn't man. Go where I go. Before I didn't even need the money. Nah, I'm still my girlfriend. I go. No, so I don't go. So I go. You don't tell us. You GM. You umak. You umak. Umak. I go. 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 I
Eh, ubuntu bastari nkabo ntago niba batangiye kwa mbere. Azanye mayi cyumweru gishize. Nyine aza uwa mbere wumva cyangwa akabiri. Haha ndaza mumwiteguye. Arabana bo niba ari kansi kansere ifite inguti kubura hari abo ngawe ni babandi baba bari gusenga baba badafite abasheri numva nyine nizo kajuga nyine ngo ziba ziri mu kigo ariko usanga ari bo bahanga byari urukundo rwo muri interna reka twigira no ku rukundo rw'abantu biga batasi ubari abantu biga batahabo bigenda bite abantu biga bataha rero kamba ukuri kwabo ni bake cyane bakundana biga bataha nyine ni bake ntago mvuze ko badahari barahari ariko ni bake kuko usanga nk'umukobwa wiga utaha abariye yaba yaritangiye kwiyumva kuko nk'umuntu warangije kuko atakabona time yo gukora ibintu umuntu mukuru wenda we yarangije ajya kuri Instagram ahura n'abakire benshi uri umusohoka ni buri weekend arasohoka cyangwa buri nimugoroba bagasohoka rero kugira ngo ajye kwiteza umwana bigana udafite akazi utari umugore ikintu na kimwe ntago byavamo kabisa niyo waba ukina basket urenze mu kigo ukuri kugira ngo uzabone baby mukundana wa suna ni wa mwana naho utari sobanukirwa nyine cyangwa ugukunda by'ukuri uwo ngabo gukunda by'ukuri nuko abana barangiza umukobwa ushobora gukundana n'umuntu biga hamwe biga bataha abamukunda n'ukuri ko Imana abamukunda n'ukuri kuko abandi bigize ubuseyi ni ukuvuga byanze bikunze baba bafite abantu umva bigize ubuseye kwe nyine hari n'igihe noneho aza yinaniriwe akaza kwiga yinaniriwe ubwo se waza umubwira iki aba yiviriye muri stade yaraye muri stade nawe ukaza umusakuri isanga uramukunda aba yumva atazi n'ibintu biri kumubwira kumva aba akeneye inkweto zihenze kandi wowe ntabwo bari abana biga bataha kenshi nyine ntawe ubuzima bwabo ni nk'uko n'ubundi wabyuka mu rugo ukirirwa ukora amasuku ukajya gutwirirwa mu rugo ariko nimugoroba udafite ahantu n'ibindi ntisi niba ari bwige guhera mu gitondo wenda kugira nka saa nko ku ishuri dutaha saa saba na mirongo ine
ugurumba icyo cyuki kuva saa saba wenda arataha byamwe saa hene uzi ploti za nijoro ubwo ari bafite kereka nko muri miss covid yabaraburije ubu nguye yabaraburije ariko hari ama house party bajya muri stade bajya muri stade stade ariko zimwe zimwe zinawe murabizi urumva none nk'iki gihe cy'iminsi mukuru mana we stade zaba stade babyeyi nabo mukomeze muneke neza niba abana banyu bajya muri stade z'ukuri angagiye muri yagiye muri kwe yagiye mu gasitade urumva rero urukundo rw'abana bamuhentena baba banganye ubushobozi sibyo wenda barimo muri etina barasangira ikintu kimwe barasangira ikintu nabo kiba kibashuka ni ikintu kimwe kuba umwe wenda yaba ari umurejime ariko nawe ugize imana ugakundana n'ubishinzwe gushiramo ntacyo erega muri etina harimo n'abantu bakundana by'agahimana atari uko gukunda cyangwa bari gupingana cyangwa gupingana isuko muri etina abantu baba batindiraga bakabashita wenda genda n'uterita ari ukamufatisha ndagwe kishaka mani nigika kugigira paka igufatishije kandi wari uri ku ntego wenda rimwe na rimwe bikarangira nagukunze nta wamenya ako urumva bo ntari nari muco mibi nyine umico mibi ya nyine mani barayigira ariko kankubwe ntago wayinganya niki niyabana biga batara ntago wabinganya nisi ko hari ababyeyi banga kujyana abana muri internet ntago bakeneye ko abana babo baba babari hafi ngo niko bagira uburezi umwana wawe kuri hafi se nturirirwa na yavuye ku ishuri ubu muhetse arakubwira ngo agiye muri etide uwo mwarimu umukoresha etide amuzi usanga ari bya bitica nyine n'ubundi babari bakwiye kuba ibitica bya bisaze niba kimuha etide ubusanga bifite ikida niba amuha etide y'iki se bamwigisha iki imyororokere nabigisha gusoma no kwandika ako wa mwana uri muri enterina niyo baba bafite ubwoba abana bo muri enterina buriya bagira ubwoba ntabwo ari kimwe n'abana biga batanu abana bo muri enterina aba yanga kuba ari bo mu cyumba kuko hari igihe bakwirukana burundu ukareba ukuntu ugiye kujya imbere y'ababyeyi bawe uyarekana burundu hari ibintu bitaga wikendi uzi kubwa wikendi hari nk'umuntu uba wiga nka Nyaruguru aje i Kigali mara ugasanga ahantu yiga natega gusa agiye i Kigali akoresha n'ibihumbi birindwi uzabwira ngo uwo mubyeyi noneho ngo bazasubira nawe yongera ahita agaruka hari igihe uba wiga ahantu suzi abana mutegereza ngo nshaka utaha ngo ndarwaye baba bakiguhereza itike ngo utaha kuko kugenda ugiye gukora ujya iwanyu ukumva wagenda ugakirira mu kigo ariko si n'ibyo ureba urwo rugendo ukoze ugiye no kugira iwanyu bagutuke wenda bagufashe ngo bafunze inguni ni ikintu umubyeyi yumva nk'ikintu gikomeye kugira ngo uzajye kumusobanurira izo nguni ubufunga ni ibintu biba bikomeye bikumva abana baba bafite ubwoba wenda abantu bawe bakurikiye ikiganiro baduhe ibitekerezo ko babyumva ese koko abana bo muri enterina bitonda kurusha biga bataha ni bande nyine bagira uburara nyine ariko nanone bo muri enterina nabo ariko buriya biterwa it's depends ako nanone kankubwire nanone urumva abana bamwendera ntabwo bararuka nk'abataha ni ukuri nubwo umwana wamwendera ashobora kuryamana na mugenzi we nta kintu kindi nyine aba agamije ako wandi wiga ataha birangira abaye indaya kuko ashobora kujya kuryamana n'icyo kigabo kugira ngo kimuhe amafaranga kandi urumva abayamwisha mu mutwe icyo ni icya mbere ntabwo azatekereza kuba ibintu yiga yazabikomeza ngo ashake akazi yigurire ibintu akeneye azahora ateze amaboko ngo bamuhereze akore ibyo ashaka nyine nyine ntabwo ndi kuvuga ngo abana b'interina ngo ntabwo ari ibirara ariko ntabwo bameze nk'abiga bataha biga bataha bapfa mu mutwe cyane kurusha biga babamo oke ibyo byari ibitekerezo bya gihozo ariya n'ubundi muzajya mubana cyane kuri muri yutubu cano nge nari hano nk'umuvoronteri ariya n'ugiye kuzajya bazanira abatumirwa ni umukinnyi wa filime aba rupita ayika rupita nzakazana azamuzana hanyuma reka dusi nk'abasoza ikiganiro mwakoze cyane kugikurikira mwakoze ku mwanya wanyu mwaduhaye muze gukora subscribe kandi mudufashe kandi tuzatsindire kiriya gihembo bahaye
Claptoni. Yes, mwakoze cyane kudukurikiranya gasane abahikusoza neza umwaka wa 2020 ntabwo ugeze wa mwiza dede. Urumva 2021 izaze irenze. Ari iza abantu. Mani, turakwinginze uzadufasha. Ariko ikintu mbona. Corona ya 2021 yo turayifite. Yes, mwakoze cyane Imana. Kuri bona ni Imana izaturitse. Zidia fireworks, zite si yandikamo ngo coronavirus mu kirere kuko iratuze injeri. Nakoze cyane nyagasana bishimiye cyane.